Ajezano ryaripi. Cyakora kambabwire. Nukuri byanejeje. Umva sinarinzi ko abantu bakundana gutya bakibaho. Okay. Bisi nyine bibaho. Bibaho wewe fuguye gitumo sinzi ko kubira. Nyine ko ariko ngo ariko biramutse atari byutse oke nacyo bintwaye jewe. Sibyo? Nese kibazo niki? Njyewe mfasha sibyo mfasha byibura umbwire ahantu sigayo. Umbwire ahantu sigayo banje nza ngusure. Gogo. Kekeraho. Ntabwo uzigera uhamenya. Kubera. Oke niba ari ibyo ushaka nta kibazo ariko njyewe nabonye peace rwose ya shayara yabaye umugome pe. Kizabu zakirenge. Sechibi. Sechibi way. Kizabu zakirenge. Okay. Nta kibazo. Ubwo rero icyo nashaka kukubwira wareka noneho nkaza kukubwira naje kureba cyangwa se twabonanye. Oya ntago nshaka kubivugira kuri telefone. Nibirebire kabisa. Sha ariko gusumenye ko ari ibintu sha mbona bitoroshye kabisa. Sawa. Ndatwite nibyo se ndabyiyumvamo cyane ubuzima bwarahindutse kandi ndabyumva nise betu gwe n'icyo kutwite n'eso twita tangira kuruka ruka gutyo ndi umuntu mukuru mba niyumva sibyo aho bira byose byabereye kuruka ntago bigisiba kandi mba niyumva anya ndabibona aba nkugaza cyane ariko nanjye ndabibona bete usigaye ufite intege nke cyane ibintu byigaragaza ariko nzi birakomeye ariko nyine nta n'ikibazo tujye kwa muganga se nshiri byaba byiza basi umuntu akamenya ukuri nubwo mbikekakeka ariko byibuze nkamenya twagenda tugakonfirma kwa muganga yego nkamenya niba ataramutse atari nayo nkamenya n'ikibazo kibintero rero ngusabe pete kandi ubizirikane ibyo aribyo byose koko nka 90% birashoboka ko waba utwite nkurikije ibimenyetso usigaye ugaragaza harimo n'ikingeke ariko ndagusabye kandi ndakwinginze ntuzatume na rimwe mu macu anabimenya n'uyu ujya no kubikora uri mu rugo ujye ushaka mbega igihe cyose ushatse kujya kuruka ujye usohoka wirukanka ujye mu gikoni ujye muri toilette ujye muri douche ahantu nyine adashobora kukubona no kubimenya muri make ntusiga ibimenyetso sibyo kuko urabizi kiriya kigore nawe ntabwo ari sawa ibigambo byacyo ntawe wabikira ntabwo nabikore kuko ibi ntabwo bimbayeho rimwe bijya bikunze kumbaho ndi no mu rugo ariko nyine nditwararika kuko ndabizi ntabwo byaba ari sawa kugenda bakeza banza kabibe kari kugenda kakugira keza se ntabwo karatangira gutera imigeri bibaze tujye kwa muganga sibyo nyine ntabwo karatangira gutera imigeri reka tujye kwa muganga kandi urazi kumera neza mugore mwiza
giye kumbyarira kana keza ntago bari bibazo sibyo ndabizi kandi tuzakishimira twembe ngagiye njye kuzana igikapu hanyuma tujye kwa muganga sibyo dash ihutu ransa ngufashe kuri parkinga se subundi nibi ndaje ntabwo ntindo ngayihutu Ese ko atiza. Oh, ese n'imyenda. Imyenda si imyenda yitse. Kakarahagije. Reti. Tao muri zabyara kana keza ndabizi. Ariko uje wishima nawe mbone wishye. Ndaje mekeza kwa muganga. Hari ibintu nabonye. Shamuka nuko nabo ari ibintu byiza. Nubwo se ko mbona utishimye, what problem? Nyine ni cyo ndi kukubwira. Ubuse aho tuvuye ko ntabyo wabonye. Byagenze. Ariko wabonye ukuntu wahobereye muganga. Uzi ko wamuhobereye, ubona wahobereye umeze nk'aho uri nko kumwikiza ukuntu, ubona utari muri mudu, mbese. None se fufu wagira mbigenze gute? No, ugomba kumuhobera nyine nk'umuntu abantu bakundana si ukuntu bahoberana kuko ni kuri. Come on, ariko naramusuhuje ndamuhobera. Ntago nigeze mwitaza. Aya, ubu turabana waramwitaje sago bivuga. Gusa ni yego ntiwese sunika gutya ariko umuhobera agira ubona bitakurimo. None se fufu wifuza ko byagenda bita? Ushya kamubwira sibyo. Urabizi ukuntu ukunda. Ubukwiye kumusuhuza neza, ukamwereka ko umwitayeho, ukamuvugisha umureba, useka akora kumuvugisha umeze nk'aho utamwitayeho, ureba hasi ugira gute. Niko ntere kandi nabo byashobora ni mu oya hoye nose nimba ariko ntere ndi ariko ye tujye mu ndakuyobewe rero oya nakwirayo ntago ari byiza uzi ko umunsi niba narabashe kwibona kugira ngo niba nacyo sitoni yabibonye ari kugomba kugerageza oya rwose ariko ntago singo sije byarambabaje siko mwumva wagira ngo nikize ni tukona bivuga n'umuntu ari waguhemukiye umva udashaka ari gusuhuza ni ukuri ko imana byakubabaje mbese uri mu isura yawe biri kugaragara ko wahuye n'ihungabana urumva ubona ikibazo kirimo basi ntabwo bizongera si ibyo mubyeyi uya wivuga gutyo ntabwo bizongera uza kugira umbwire gutyo wenda wambwira ngo wenda ntibiraza wenda bizagenda biza buhoro buhoro nibyo nangiye kukubwira nyine nanjye ariko kumbwira ngo nihangane ikintu kingeze nihangane gusa rega ukubye mukiri inama y'ukanya n'umuntu ukunda nawe yakora nibyo nabwo bizongera icyambere cyo byari bitaraza neza nari ntaratangira kumwiyumva bizongera se ubwo nyine aho ngamita mu bakora bikubishaka oya sorry basi nabwo bizongera ngiye kugerageza basi ngiye kugerageza uko nshoboye ubiye bishaka bifana bicumu intege Ugatinya shaye rwose wapi ntago ari byo oya ariko bizaza ese ko ndabona niyo cyane ubundi cyahari harimo n'agajenya kuko naho bere doktori nawe oya ubwo nawe bikubye nyine byarangiye gusa ni ukuri ujye ugerageza nyine ni ikintu wenda cyaba kitaraza neza ariko ntabwo uhita ukereka mugenzi wawe gutyo nta kibazo nzagira gutyo we aje gufitiye ubwuzu aje kwaje kuguhobera None se basi ngambwira ngira inama mu by'ukuri njye mbikora gute ubundi ubwo ndi kuvuga neza ari umuntu ukunda mutega amatwi urumva ukamusekera umuganya gutyo umuntu yamumaso yaga ntakijya gutwara apana kuvugisha ureba hasi nka nta kintu kimwe witayeho iyo ureba iruhande ugira gute murebe niho nyine uwo muntu nawe uko murebana uko mumuganira museka ahita abona koko ko ibintu biri kurimo akabona ko nta kibazo naho se ibaze nk'umuntu ngo turakundana nka wese ukamvugisha nibereye ngo nirebera gutya hasi cyangwa se nkaba ndeba gutya iruhande ndaho ariko ari ukuntu nyine uriya basi ubutaha ko ntari bi nk'uku nyine museka nibyo ubutaha nabwo kandi ndabizeye ko wabyitse wabikora yes ubutaha nzabikora nsa n'ukujya ugerageza pe muganga aragukunda cyane
aragukunda cyane gikirageza nyine umwe kurugwiro nta kibazo pe kandi ikagubwira iki kintu kimwe nubikora ukabikora neza ku buryo ngabona ko ntacyo na kimwe nta kibazo kirimo icyozi cyo n'umuryango wawe ushobora kubikiriramo kuri uramuka afite amafaranga pe afite amafaranga kandi ndabizi neza ko n'umuryango wawe do bazaba bavuga ati kabisa nta kibazo nzajya ngerageza ugiye kugerageza kwa ano shani yego nize bite apirunguri baryanyishe nyine nuko nanjye mba nimereye nyine nkavuga ati fata fone nkaguhamagara kugira ngo numve nyine uko umeze wowe watashye shushu tugeye indirimbo z'agahinda nyine kubera ko utari warutahamo tegeye nzenguruka muri kara hanyuze uko n'ugendaga numva injyana za kera nanjye akaba ariko ngenda nkaza gushiduka ari we narindi gutekereza yego abarimo karirimbo kamwe nyine nkunda kayakangwa ku mutima avuga ati ni uko utaragaruka kunsura ngo negure gitari ubundi wari uzi ko nzi gucuranga buriya dumatari ubwo mu gucuranga nuko utaragaruka ngo negure gitari nkuririmbire ema none hasi ubu naririmba kandi numva umutima wagiye impembera koko mbabarira ni ukuri ok waseka mbikore ku bwawe sibyo aha mpakabizi kugira ngo mbikore bavuga yuko abeza babyiruka imyaka yose nyamara wowe riza n'ubu ntabwo uragahinduka bituma nkurata nyamirwa y'igikundiro wajyaniye aho koko wakunze kuzi neza wenda ibyiza wihabya cyane ukoma atangabire zigukundisha isi n'ijuru bituma nkora atariza w'igikundiro mana we riza we uzarutahamo ryane koko ngo negure gitari buriya mfite inanga nibwo mbishyiramo byuma bikajyamo rwose ukagira ngo ntabwo ari njyewe wakoraga bya bintu byo mu bakurambere se kibi wey waramemukiye narimbayeho nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye bakunzi ba filime nyarwanda noneho amagambo ashize ivuga ya filime twari dutegereje turi benshi yasohotse rurashonga nyuma y'uko Dina wuzuye urubyaro umugabo we Eric ararambiwe cyakira undi mugore urashaka wiki naguhunze nza kwiryamana no uje kunkangura usunguye mu buto reba izi saa munani z'ijoro ubona arije wanzwe kwitwa mu bandi babyeyi nka mama koko ubwo uri murandi mbabazi ubona arije wanze kwitwa mama runaka twumvikana subirishwa hirya iyo uri ndakwinginze winterana muri ibi bibazo turimo Dina kubyara biranze Eric ariwe mugabo we afashe umwanzuro wo kwinjira muri umuna we witwa Isimbi kugira ngo amushakeho urubyaro aranye imyaka myinshi nta kana tugira bishe urabibona yego ndabibona siko buriya ariko buriya
na bya bintu uzi kugingo y'abakuru ntaheruka rwose ubusanzwe Simbi na Dina ntabwo bumvikana bitewe n'ibibazo byo mu muryango nze umfata nka wa mwana w'ikibyarirano cyo hanze kuko wowe inshingano ababyeyi badusigiye ese Isimbi arabyemera kubyarana na Eric Dina nabimenya bizagenda gute kurikirana ifilme iri guca kuri YouTube channel yitwa Umurimo TV Rwanda reka mbisubiremo Umurimo TV Rwanda nyarukira yubu wa mbere mu kwireba kuko kakanya tuvugana episode ya mbere yahageze baje kuraguza cyangwa mbyare kundi mukobwa ukabya aho kavuze tubaye mu rumuga butekereje neza.